kumwe nawe. And then somebody asked me. Umuntu umwe arambaza ati, ngombe pastor. Pastor, uyu ni umugore wawe wirongoreye. Is this your wife that you got married to? Ndabwira ndi wagira ngo namurongorewe nande. Ni muntu ki ninde abaye hate yanga icyo akunda iki? Bamwe bati ni umunyapolitiki, abandi bati ni intumwa ya leta muri rubanda, n'abandi bati ni umuvugabutumwa ujyanye n'igihapana bamwe ba kera baduhezaga mu rusengero. Nta n'icyo barimo kutubwiriza gifatika. Reka tuganire ku munyabigwi mu kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, kugira inama urubyiruko, abana bakura adasize n'abanyapolitiki. Ni mu mana yangiye buranemera pasiteri witwa Antoine Rutayisire arakijijwe, ariko ntibimubuza nyine ku updating abantu kubera uko bimeze, akavugana n'itangazamakuru kubera ko wakizwa warorera. Ariko iyo umusitari buriya abantu bagomba kumenya uko utekereza, uko ubaye. Uwo nta wundi ni Dr. Antoine Rutayisire mu itorero rya Anglikani. Rutayisire Antoine cyangwa Antoine Rutayisire Dr. nk'uko abandi bakunze kubivuga, yavutse mu 1958. Amenyekana cyane mu nyigisho zigiye zitandukanye z'iyobokamana mu Rwanda no hanze yarwo. Ni umugabo watangiye ivugabutumwa mu 1983 akimara gukizwa. Mu 1990 yaretse akazi ko kuba mwarimu, umwanya we awuharira kwigisha ijambo ry'Imana. Muri icyo gihe kandi yahise ajya kuyobora umuryango w'ivugabutumwa rishingiye kuri Bibiliya w'abanyeshuri ba kaminuza, akaba ari we kandi wabaye umunyamabanga waryo kugeza mu 1994. Ni umugore wanjye tumaranye imyaka 33. This is my wife of 33 years. Kandi murabibona aracyari mwiza. She's still beautiful. Ni umutaripfana wumvikanye cyane avuga imibereho ye n'umuryango we, kandi akumvikana cyane mu guha inyigisho abagabo, abagore, abana, atirengagije n'abasore n'inkumi bagiye kurushinga. Dr. Antoine Rutayisire yagiye mu kiruhuko cy'izabukuru ari umushumba mukuru wa paruwasi ya Remera mu itorero rya Anglikani mu Rwanda. Ariko kandi iyi mirimo yose yayifatanyaga no kuba yari komiseri muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, akabifatanya no kuba umuyobozi wayo wungirije. Muraho neza. Yoo-hoo! My name is Bruce Melody. I'm an artist. Mwite Kinyusi Yuhu, munyakazi gitangaza Bruce Melody cyangwa Star Watch Bruce Melody. Umugabo w'abana babiri b'abakobwa, ni umuhanzi nyarwanda wavukiye Kanombe, uri kubica bigacika mu muziki haba mu gihugu no hanze yacyo, cyane cyane muri East Africa. I'll be like, no, I'm from Rwanda, but now here we are. Last year I came here in America. I did my tour to promote my music, and everywhere I went they know Rwanda and they know us very well. No muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yamenyekanye ku ndirimbo When She's Around, yakoranye n'icyamamare cyo muri Amerika kibirimo kubica bigacika nacyo cyitwa Shaggy. Rero ndashaka kubanza gukora ibingoye nibyo mbona byatuma hari ibyo nshaka gukura mu nzira. Ubundi rero nintakiraga kiza mwabantu ngaza bahiye kuko muri gospel nzahaza na showbiz. Kubera ko nabo harukuru babibe. Uyu muhanzi yumvikana cyane mu migani migufi cyangwa imvugo zisekeje cyane, ariko afite abo abwira n'abashaka gukebura. N'uyu mwite Coach GAEL cyangwa se Karomba GAEL, umugabo w'abana babiri wize Makerere University, akanya gato gahita ajya mu Buhinde kwiga, agakurayo bachelor's degree mu mibare na statistics ndetse na masters mu mibare. Mu muzi cyane atanga ikiganiro cya financial coaching kinyura ku ba VIP TV, kigisha uko washaka amafaranga nuko wasigasira yo umaze kugira. Umugwiza atunga umuherwe umukire cyane ufite amazu akodeshwa mu Rwanda no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba bombi bahuriye kuri business, bakaba bafite label ya 155 ihuriwemo n'aba producers ndetse n'abahanzi batandukanye barimo ba Kanisol, Element, Roskana n'abandi. Coach GAEL ubu akaba ari we usigaye urimo gukurikirana inyungu z'umuhanzi Bruce Melody
nubwo bimeze gutya ariko aba bagabo nanone bafite bizinesi zibahuriye zirimo umuziki, ikipe ya basketball ya UGB hamwe n'izindi bizinesi zibatangiye zirimo nko kubaka ibibuga na gym hejuru y'inyubako ya Chic iherereye mu mujyi wa Kigali. My name is Bruce Melody. I'm an artist, music artist. Also, I'm a co-owner of a basketball team. United Generation Basketball, cyangwa se UGB. Ukuteye no kusabira ngaragura, je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni wowe areba, urukundo wampaye rumara kwifuza kandi sinicuza. Je te promets mon bébé to satisfy you. You. Yeah, thank you for having me. What's up, everybody? Bruce Melody here.